Rochelle bagira barazirya ntabwo bazisiga kandi iriye nayo bigenda gute umva nabe umva nuko gahunda ni niko bimeze kabisa wow very very delicious very guys guys ladies and gentlemen girango murabibona ko ibintu ari uburyohe hello muraho neza mbaye kazi bakunze bakureka bakunze bakureka babazi kagarutse n'indi video nziza cyane byo guteka turabizi neza ko nta muntu udakunda ifiriti noneho abana bo abari ibindi bindi ifiriti nuziteka muri ubu buryo bizagenda neza zizaba ziryoshye niyo mpamvu kuri uyu munsi ufite umuntu ugiye kuza kuzidutekera bidasanzwe ni wa muntu nyine wa muntu w'udushya wa muntu ibintu nyine umenyereye cyane naze yongera twibwire yibwira abafana karibu cyane kwa Claire Mbabazi murakoze cyane uraho neza muraho amakuru ni meza komera cyane imyaka myinshi ni imyaka se ni imyaka si hashize nk'amezi nk'atatura ni meshi cyane gusa ariko hashize igihe kinini hashize iminsi cyane twa tugukumbuye cyane kuri YouTube channel uyu munsi utuzana kayigashya uyu munsi mbazaniye agashya ngiye kubatekera ifiriti ya 4-in-1 cyangwa se abantu benshi ntabwo bayimenyereye ariko dushaka yuko tuzajya duhindura uburyo bw'ibyo kurya dutegura. 4-in-1 ni ukuvuga se ngo iyo firiti tujye kwiteka mu buryo bune ni ukuntu bayikata izina ryayo. Ni uburyo bayikata. Urabona ko nko mu myaka ishize abantu bari bamenyereye gukata ifiriti bagahuhura twa tundi dutoya. Hari ifiriti rero. Ni ukuvuga ikirayi kimwe n'igifoto ukagikatamo ifiriti enye? Yego inshuro enye. Ni ifiriti rero iryoha ku buryo iyo uri kurirya wumva uri kurya ikintu gifatika. Pana twa tundi dushirira mu mavuta waryo ukumva nanjyana bifite. Yego. Naje rero mbazaniye. Wari batakuzi bibwire urinde turutse he ko wenda hari umuntu ubonye YouTube channel kano kanya hari abakumenyereye bakubonye. Abantu benshi baranzi nabateguriye kawunga ubushize nziza cyane. Abantu rero bagiye bifuza ko nagaruka nkajya mbagezaho utundi tuntu twiza. None rero nkaba nagarutse cyane yaje wese nagarutse ndahari muri iyi minsi kandi si ubu ngubu gusa tuzakomeza kubana ariko nizere ko video ya kawunga mwayikunze n'iyi ngiyi mugiye kuyikunda none rwose batwe batugaragariza urukundo rero ku batakuzi witwa nde bagusanga hehe kugira ngo nabava kuri YouTube channel Claire bagiye n'ahandi bagusanga yego nitwa Mugwaneza Yusuf mba inyamirambo kuri stade aho bibera niko bakunze kuhita nge rero nanjye mfite channel yitwa Kasuko TV ariko ko umuntu ushaka kuyegeraho ashobora gukanda aka link muri description agahita yigeraho muri comment ya mbere yego kandi buri ikintu cyerekana ko abantu bakunze ibintu byawe ni uburyo bashyiraho comment uburyo ubona ko muri kumwe bakagira ikintu babivugaho niyo mpamvu natwe bidutera imbaraga zo gukomeza tugakora cyane nibyo cyane wakoze cyane ndakwishimira reka twambare imyambaro y'igikoni tujye mu gikoni binagira vuba ntibinatinda na musengo ariko bikaba biryoshye yego yego ubundi turye neza ibirayi tujye gukora ibiro bibiri by'ibirayi ubwo ufite umuryango munini wakoresha byinshi nta kibazo biterwa n'abantu bari bubiryeho urumva nk'umuntu ufite abana batanu batandatu ushobora gukoresha nk'ibiro bine bitanu gutyo turakoresha iki n'iki rero harakenerwa iki turakenera ibirayi ibiro bibiri ngibi turakenera uturongo adija ngira ngo muratubona adija ni sawa cyane ni nziza cyane tukagira na onja ubwo dushaka ifiriti zacu ziba zisa gute umutuku yego abantu badukurikiye ushobora gukoresha ubu buryo cyangwa se ugakoresha oveni cyangwa se ifuru ku bantu bayifite ubu tugenda turabikata gute rero turakata urabona nk'iki kirayi turagikatamo ibice bine na kano gatoya iyo ari gato cyane na kugira ngo utaza kwica ya shepu dushaka oya ukata utambitse gutya biterwa n'uko ushaka ushobora gukata uhagaritse gutya ariko kubera ibi birayi bisa nk'aho bidafite forme nziza yego usatura gutya uhagaritse iyo ari bya birayi birebire bijya kumera nk'ibijumba
ibi ngibi kubera bimeze gutya nk'ikizero ntago tubikata gutya ahubwo urahita utambikamo gutya yego ni ukata ibice bine gusa urabona nk'iki ngiki ibice bibiri n'iki ngiki nkasemo ibice bibiri bibaye ibice bine reka tubishyire hano ukagenda ubikora gutyo ni ukuvuga ngo iyo ari bya birayi birebire bimeze nk'ibijumba ntago ukata muri ubu buryo ubikata bihagaritse urabona nk'iki kirayi ni kinini mu by'ukuri ntago cyaza guhira rimwe n'ibi ngibi birasaba yuko dukatamo ibice bine urabona ko ibi ni ibice bine dukasemo nitwongera ubwo bihita iyo ari kinini cyane ukatamo ibice umunani urabona ko ibirayi byacu turabirangije kubikata tumaze kubikata ngibi urabona ko forume yabyo yose irangana icyo ukora ushyiraho ya onja muri bya birayi ushobora gukoresha imwe cyangwa ugakoresha ebyiri umunyu na ushobora gushyiramo gakeya nyuma nko mu mavuta kuko hari igihe ushyiramo umunyu bikimeze gutya bikabyara amazi menshi agashyira yego yego tuba twakarabye intoki zacu zisa neza ntago kuba wanyuzamo intoki ukavanga kugira ngo bifate neza ntacyo bitwaye reka tubishyire hano reka tugabanyirize hano kugira ngo tujyemo hagati na hagati byose birangana kugira ngo tuvange bivange neza ngewe nzara nashaka gukora urabona ko byanivanze nta nubwo ari ngombwa ngo wenda ngo ugaragure n'iki n'ubundi biba byivanze zisa neza cyane urabona ya dije yacu ngiyi shyiramo rero iyo ushatse ushyiramo n'udutungurusumu turake yego natwo byaba ari byiza kanaha dushyiramo dutungurusumu zana dukeya tugereranije ni ukugira ngo gusa ifiriti uburyohe bwayo bwiyongere tukanoga cyane fureshi agasekuru ni byiza udashaka kuzazana akantu bita puresi gareke yego akamamiyo ivange yego akamamiyo kazana yego noneho nimara kuvanga ushobora gutwivanga kugira ngo bibane byose yego hari abantu bibwira ngo kurya neza ngo ni ukwisiga amavuta ngo anyuranye fureshi barazirya ntabwo bazisiga reka tuvange dusike n'ahangaha tungurusumu zose tuzishyizemo yego yego noneho iyo ushatse karasa neza kamaze kuba nk'aka oranje nk'umutuku tubireke nk'iminota nk'ingahe bimarine ubu ngubu ni hagati iminota icumi nibura cyangwa se umunani uba ubyihoreye ntabwo uhita ugira uretseho gatoya ni ukuvuga ngo ku muntu ufite karuminiyamu iyo ushatse uhita utwikiraho hejuru si yo ibintu bikaravubavune ugira gutya yego ukaba urapfundikiye tugiye guteka ya firiti yacu ubona ukuntu firiti isa itaratekwa noneho amavuta ngiye ngira gutya mvuga ko ahiye ntabarashya neza iyo wumva ubushyuhe bikwereka yuko amavuta ahiye azane agapa ubu urumva ufite umwanya munini ufite ifuru nabwo hari uburyo wo gufata
ugabishyira mu ifuru bikora nk'uko yabitubwiye. Yego, uretse ko bitwaraho umwanya munini, twe twashatse gukoresha umwanya utari munini cyane. Bantu rero mukunda kurya neza, abantu mukunda kwiyitaho, nta mpamvu yo kugira ngo urye nabi kandi wihahiye. Oya, ni ukuri. Tugiye kubatekera ifiriti iryoshye rero. Twongeyemo n'akunyu gakeya. Twongeyemo n'akunyu gakeya, ariko nyine ushyiramo gake kubera uba washyizemo na magi. Ntuzibeshye ngo ushyiremo mwinshi, kuko kugira ngo umunyu ube mwinshi waba muke. Yego, kuwongeramo biroroshye, kukuramo ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Ubwo rero tugiye gushyiramo ya filiti yacu mu mavuta. Amavuta si yahiye? Yahiye. Kuko ahiye cyane, nawe si meza. Ntabwo ari meza. Katuyishyiremo chips. Presheri barazirya, rega abantu bababeshya ngo kwisiga amavuta ngo ibiki. Buriya iyo urya neza, rega niyo ugenda mu nzira biragaragara cyane. Igihe cyo guhindura cyageze. Yego, ifiriti iyo utangiye kumva iri guhumuramo, urahindura kugira ngo kikubwira ko igihe cyo guhindura cyageze, kugira ngo irusheho gusa neza. Irasa neza. Wow. Ariko iyo wakoresheje amavuta asa nk'aho ahagije, nta nubwo bigorana cyane kuyihindura rwose. Kugira ngo tugiye kurya neza. Ifiriti zacu rero zahiye, turimo kuzarura kugira ngo murabibona ko zahiye neza kandi ziranasa neza. Zirasa neza. Ikirungo cyose wagenda ukabaza ahantu kuri butike cyangwa se mu marimantasiyo n'ahandi n'ahandi, waba uzi ko gishobora guhindura ifiriti yawe umutuku igasa neza gutya, ushobora kugikoresha. Wow. Tugiye gukora akantu ka nyuma yatubwiye turi bukore, urabona ko zirarangiriye kuzisa neza. Wow. Ukuntu ifiriti yacu yahiye. Ntabwo ushobora kubyumva ukuntu iri guhumura. Sasa tugiye gukora rero akantu ka nyuma. Ka nyuma ni agaki? Tugiye gushyiraho hejuru dusereri n'ibitunguru. Ni ukuvuga ngo tubikaranga cyangwa turabishyiramo ari bibisi? Oya, turabishyiraho ari bibisi. Turabishyiraho ari bibisi. Agasereri cyangwa se agapensile gakeya. Gatunguru gatuma kuko ziba zigishyushye gukomeza kagahumura neza. N'uburyohe buriyongera. Ubu bwikubye nk'inshuro nk'ebyiri. Ariko irahumura we. Ariko se niba ufite amavuta mu rugo ukaba ugiteka ifiriti imeze kuriya, jya uteka ifiriti muri ubu buryo, hanyuma uzatubwira ubutaha ukuntu bizaba bimeze. Ubwo rero video twaba tumaze kubategurira video y'ifiriti irimo ibirungo, twabateguriye ifunguro ryiza cyane. Murabibona ukuntu rirasa neza pe, rirahumura, riraryoshye. Nyuma rero yuko tuvanze ibintu byose, ubu tugiye kuyipresenta. N'agatunguru ko kamaze kugira gute kujyaho. Ariko birasa neza, birasa neza, biraryoshye. Ibi bintu nawe ujye ubikora, nta kigoye kirimo. Barazirya ntabwo bazisiga, kandi umva nabi. Umva nuko niko bimeze kabisa. Wow. Very, very delicious. Guys, ladies and gentlemen, ngira ngo murabibona ko ibintu ari uburyohe. Ibi birayi rero ntabwo nanjye mfite amatsiko yo kubiryaho. Oya, nta mpamvu, rega umuco wa Kinyarwanda se umugabo ntagaburira? Umugore agaburira umugabo. Niko bimeze. Mwana we, gahoro dusengere tubone gutestinga. Oke, reka dusenge.
yarekere ibyo birabaye. Kaduha Imana icyubahiro, Mana yacu, Mana ukomeye, Mana nyirimpuhwe, Mana ukora ibitangaza, Mana utwitaho buri munsi. Wakoze cyane kongera kuduhuza tugakora video nk'izi nziza zo guteka aya mafunguro duhaye. Turizera ko yejejwe, kandi Mana turagushimiye kuba ukomeje kudutiza ubuzima nibwo, kugira ngo tubone imbaraga zo gukorera abafana bacu ibyiza nk'ibi. Turagushimiye mu izina ryawe rikomeye, Mana nyirimpuhwe, nyirimbabazi. Amen. Turyoherwe birahumura cyokoze cyane. Ntuzirengagize aka gatunguru n'uduseri cyangwa se na persil, nibyo byabiryoheje cyane. Enjoy, enjoy. Bon appétit, bon appétit. Niba ukunda mayoneze wagashyiraho, niba ukunda igisa. Ariko iraryoshye we. Ngayibaze rero kuba ufite amavuta mu rugo ugateka za firiti z'umweru zitarimo ibirungo nk'ibi zibishye, ni amakosa cyane. Ziraryoshye pe cyane. Umuhumuro noneho zifite, ariko muvugishije ukuri bantu muri kutureba, ntabwo muri akuntu dusa, mukeka si kugusa neza ko kuva he sheri barazirya. Reba kirere ko nasa kwee, ntabwo wazisiga none yuriyuka nisiga bibakarusha, bibakarusha. Mubaze mbasigana n'abagaburire, ni ukuri biraryoshye, si ukubeshya. Umuntu uzaza ikora zikamuhira zatubwiye cyose zitekere, kubera ko turizeye 1000% ko ziryoshye. Pe ntabwo kurya neza ari ukuba ufite amafaranga menshi, ntibazabashuka. Ibi ni ibirayi twese turabibona mu buzima busanzwe, sereri y'ijana urayibona, magi, onja. Ubuse ikintu byatwaye kirenze ni iki? Ariko biraryoshye. Reka tubashimire musike tujya twisanzuye. Mwakoze kubana natwe, mwakoze kutuba hafi, yakoze cyane mugwa neza, turabakunda cyane, turabakunda cyane. Mukore like, mukore subscribe, mujye no kuri YouTube channel, mumutere inkunga. Dore maze kuba benshi muhagere, ni Kasuku TV, ariko akanze na karinke munsi ashobora guhita agerayo. Kuri comment ya mbere ipininzeho abari channel ye, mwahagira ubundi mukamukurikira bikagenda neza. Mwakoze cyane, dusubira ubutaha. Ciao ciao, bye bye bye.